Divorce ihari kuri Rayon Sport, harimo divorce. Itandukana. Harimo divorce. Divorce ntabwo ireba abashakanye gusa. Ntabwo bajya babikoresha n'Abongereza ngo they have divorced. Bavuga nk'umukinnyi watandukanye n'ikipe. Cyane. Divorce. Divorce, ariko abantu benshi bayizi bashakanye. Nuko bayitwerereye abashakanye, ariko si bireba gusa, n'abandi bakora divorce, usibye ko atari na nziza nyine. Navuga yuko Rayon Sport iratandukana n'umutoza. Ese ntitandukana nawe, ko bavuga yuko bamuhagaritse? Twaraye tubonye itangazo nimugoroba, ariko kandi bavuze ko batandukanye na Nsabimana Aimable. Reka duhere ku mukinnyi Nsabimana Aimable, kuko bo byarangiye gutandukana nawe nk'uko babyitangarije, ariko n'ubundi byasaga n'ahari ikibazo cy'igihe kuri Nsabimana Aimable. Yakoraga imyitozo, ariko burya Nepo na Mugaragu na Ruvuyanga, ntabwo Nsabimana Aimable yigeze yakirwa licence yo gukina imikino ya shampiyona cyangwa se n'indi mikino. Bivuze ngo ntabwo bigeze bamwandikisha nk'umukinnyi wa Rayon Sport. Yego bamuhembaga n'ibyo, ariko ntabwo yabarwaga nk'umukinnyi wa Rayon Sport mu bijyanye n'amarushanwa, kuko nta byangombwa bigeze bamusabira. Kuri icyo Ikaba uvuze, imibare mikeya. Kuri icyo avuze Mugaragu, ndabyuka iberi twari kumwe na hano muri studio, tuvuga tuti bizarangira Aimable koko nk'uko ubuyobozi bwabivuze bugiye kumuhemba adakina, nk'uko bari babigarutseho. Ariko nk'uko na Mugaragu yarabikomojeho, iyi mibare ku ikipe ya Rayon Sport iba mu bibazo bya mikoro, ku ikipe ya Rayon Sport tubizi yuko uriya ushaka kumbwira ngo defense yanjye yubatse neza, ntago nkikeneye Aimable. Ariko iyo urebye Rayon Sport kuri performance zayo, muri cyane cyane mu gice cyugarira, hari aho byabaye ngombwa imvune ya Emery iba ikibazo, hari aho twabonye uyu mukinnyi w'Umunyasenegali agarutse Diagne. atari kuri level, Youssou Diagne, tukabona Rushema Chris, murabyibuka kuri match ya Yanga yatweretse ko nawe ni imvune yararimo akiniraho, biza gusa nkaho binamugoye agaruka kuri izi match za Singida. Na Aimable umutunze muri iyo situation, icyo gihe uri kwihenda ubwabyo, binakwereka ko mu buryo bw'imyubakire kuri ekipi ya Rayon Sport hari ahari mu hantu hagaragaje ko harimo ikibazo gikomeye. Imibare mike, Mugaragu. Ibyo biraza no nitujya no kuri Afame Lotfi, ndaza kukwereka impamvu yo kugira umusaruro mukeya. So ni ukuvuga ngo Aimable, kuvuga ngo udashaka Aimable, byari byahereye iby'uko umukinnyi mu gusoza umwaka ushize w'imikino ni umwe mu bakinnyi bagaragaje ko batishimiye kuba batarahembwe. Ibyo urabizi ko abakinnyi benshi, na kapiteni Muhire Kevin icyo gihe bajya gusoza umwaka w'imikino, icyo kintu yaje kukigaruka avuga ko bararwanye bo nk'abakinnyi baragerageza, ariko ibi bitazabahira ko bazabiryambukana mu mwaka w'imikino. Ubuyobozi buhitamo ko niba umukinnyi yagaragaje ko kutishimira, ntiwitabire imyitozo, baraguhanisha iki? Baraguhanisha kutagusebera licence. Ariko bibagiza ko bo icyo bashakaga ko umukinnyi bamukora biriya, we azivumbura natitabira imyitozo, bo bazakora raporo yerekana ko umukinnyi yataye akazi. Uko guta akazi, Rayon Sport izaba irwana no hari ibyo imugomba nk'ikipe yamwirukanye itazamuha. Kumva umukinnyi yaragiye arababwira ati: "Ntimuzigera mumbona nasibye, nzazanye ko nuko mubishaka kugeza igihe mwebwe muzabona ko uko muri kumpemba ntarimo ndakora, mumpereza ayo mafaranga." Icyo ni iki? Ni igihombo ikipe ya Rayon Sport yishyizemo. Nk'umwe mu bakinnyi bari guhembwa amafaranga atari make mu ikipe ya Rayon Sport, ari kuri payroll, uri kumuhereza amafaranga, kandi Rayon Sport n'ubundi iri kurwana n'icyo kibazo cya mikoro. Iyo ni imibare mikeya, kuko n'abadefanseri, niba utarashakaga Aimable, mu bo bazanye, tubwizanye ukuri, mu bari mu mutima wa defense, abarusha iyo kuri uru rwego rwa local, abarusha Aimable iyo experience mu bari muri mutima wa defense. Oya, icyo Biranagoye. bamuhoye ntabwo ari ikibazo cy'ubushobozi. Urumva we na perezida ntabwo bigeze bajya imbizi. Perezida avuga ko yamusuzuguye, bifite ibibazo bya discipline bitari byiza. Aimable nawe akavuga ati: "Rero niba mutanyifuza, nimumpe ibyo mungomba nigendere." Rero ati: "Mufite miliyoni 5 zanjye mwasigaranye kuri recrutement, nimuzimpe, hanyuma byibura mu mwaka nari nsigaje mumpemo kimwe cya kabiri, amezi 6." Yahembwaga miliyoni 11, nigendere. Ebana ngo baraburanye bagera no muri Ferwafa. Bigeze kujya muri Ferwafa, akanama ngengamyitwarire karabicaza, umunyamategeko wa Rayon ndetse na Aimable, nabwo rwose buragica. Ariko arababwira ati: "Ngewe ko nabonye ikipe bivuga ko agiye kujya muri Libiya, birasaba iki noneho kugira ngo mundekure, ntimunyinishe, nimwanyakira licence, birasaba iki?" Baramubwira bati: "Ikipe wabonye nigufata nikujyana, hari icyo uzadusigira?" Arababwira ati, Icyo wabonaga "Ntacyo." Rayon irwana nacyo. Ntacyo, ariko ngiye byibura njya ahantu nkina, ntabwo ni umukinnyi wo gutungwa n'ikipe ntakina, nkora imyitozo gusa. Ubwo rero Aimable bamurekuye, batandukanye. Nkuko babyumvikanye. Nguciye mu ijambo na Ruvuyanga na umuntu twabyibaza, ubundi Aimable ni umukinnyi yagapfuye iki na perezida? Dore ikibazo hano, ubundi ikibazo kiri muraza no kubibona nituganira ku by'umutoza. Ntabwo imindoro muto y'umutoza yagiye. Uri kumva? Aimable tumusoze umutoza. Aimable ngiye musozaho. Muribuka ubushize Keve Muhire ari mu ikipe ya Rayon Sport, hari igihe ibihe bitari bimeze neza, murabyo havuzwe ko ubundi bifuzaga no kumurekura, hari igihe byashyushye cyane. Aba bakinnyi ba Aimable Master wagiye na ba Keve ni abagabo babaye muri Rayon Sport, cyangwa se mu gihe bari muri Rayon Sport, reka tubyite bari inshuti na ba Prosper na ba Gakinyi. Uri kumva, muri cya gihe cyo kutumvikana hagati cyane cyane ya Prosper ndetse na Tadeyo, aba bakinnyi ba Aimable bamubona mu isura y'umuntu w'inshuti cyane na Prosper. Perezida akavuga ko, ntiwibuka ko Aimable agaruka ngo ku myitozo, perezida atishimiye uburyo watabi umukinnyi agarutse, ati ko ntigeze mubabarira niba yari afite ikibazo agarutse ati. Yarahamagaye aravuga ati: "Nyabuna umukinnyi ntakore imyitozo." Aha urakoze Birangira cyane. adakoze Ubundi imyitozo. ninde wamuhaye go ahead ko ndi perezida wa ekipe? Ninde wundi wakamuhaye uburenganzira? Bihita bikwereka ko icyo kibazo, ni naho ngiye gusoreza, ikibazo cy'ubwumvikane buke muri komite ya Rayon Sport kiragiye, kigiye kugwisha Rayon. Reka nanavuga ijambo rikomeye cyane, kigiye gukubita hasi Rayon ku buryo Ubwumvikane badakurikirana mu miyoborere. Ubwumvikane mu miyoborere, ku buryo hatagize n'igikorwa, hatagize igikurikiranwa hafi, iyi saison ishobora kuba imfabusa kuri Rayon. Ibyo byose Bitujyane kuri mutoza icyo rero. umutoza rero, icyo Bitujyane ku umutoza mutoza. tujyanemo gutya. Ku munsi w'ejo haramutse amakuru bavuga ko umutoza Afahami Lotfi aza gusezererwa rwose, aza guhabwa ibye akigendera. Ibintu byari bimaze Noneho icyumweru, guhera ku wa umutoza kabiri icyumweru gishize. yari amaze iminsi atagera mu nzu gukoresha imyitozo. Ubwo ibyo byose biri kuvugwa biratutumba, ajyayo, ajya mu Nzove, aravuga ati: "Noneho reka ngende nkoresha imyitozo, ubundi ko ntawe wampagaritse gukoresha imyitozo, reka ngende nkoreshe." Mu Nzove abantu bamubonye baratungurwa. Urumva nk'abafana bavuga bati: "Twe dutegereje ko bamusezerera, ni umutoza araje ari kumwe n'umwungiriza we, aho wenda ntibumvikanye ko akomeza gutoza." Iyi myitozo itangira idatangijwe n'umutoza mukuru Afahami Lotfi, ariko ubwo ariko ari kuri telefone pe. Ngo yavugiye kuri telefone nk'amasaha 2, amasaha yose yamaze ku myitozo yabaga ari kuri telefone, yongera akavugana na Prosper, vice perezida wa Rayon Sport, cyane ko yariyo. Eban imyitozo ijya kurangira nibwo abantu babonye Lotfi n'umwungiriza we binyuriye mu kibuga rwose hagati. Ubundi kirazira ko abakinnyi baba bari kuri imyitozo mugaragu ugaca mu kibuga, ubundi kirazira. Baca mu kibuga barigendera. Imyitozo yatangiye. Yatangiye, ahubwo iri no hafi kurangira. Ayenda bayitangire. Bakame. Ni ukuvuga Ni ngo Bakame na team manager. Na Feruzi. Feruzi ntabwo ari i Kigali, ntabwo aragaruka. Nabonye hariyo Bakame na team manager, nibo bakoreshaga imyitozo. Ariko ubwo nayirambona nyuma yaje kuza, navugana n'umutoza ho gato. Lotfi araza akoresha inama ba team manager. Ubwo urumva yarababwira ati rero ntabwo yemerewe gukoresha imyitozo, kuko iyo telefone yakiraga byanze bikunze ni mu buyobozi. Bamubwira bati uretse gukoresha imyitozo. Ubwo aho biri gututumba pe, urabona ko harabura akantu k'itangazo rwose. Ngiye nkurikije uko byari bimeze, habura akantu k'itangazo. Nimugoroba rero umva itangazo rya Rayon Sport uko rivuga: "Ubuyobozi bwa Association Rayon Sport bwafashe icyemezo cyo guhagarika mu nshingano umutoza mukuru Afahamiya Lotfi n'umutoza wungirije wa kabiri Azuz Lotfi, umutoza wungirije Haruna Feruz n'abandi bakorana, ngo ni staff technique, barakomeza inshingano zo gutegura imikino iri imbere. Ubuyobozi bwa Association Rayon Sport." Afahami umaze iminsi 137 yonyine, mu myaka 5 abatoza 10 ku ikipe ya Rayon Sport. Icyo nacyo ni cyo abantu bibaza batese byaba bigeze aho uzana umutoza umwe mu myaka 5 bakaba 10? Ikibazo cyaba ari n'umutoza. Icyo uhita ucyumva neza cyane ko aho mu buyobozi mwakabaye mwicara mukirebaho. Ntabwo tujya wenda muri détails ndende, ariko abantu barabizi uburyo Robertinho yagiye. Bazi umutoza w'Umunyamegizike Javier Martinez Espinoza, bazi Mbungo Andre, kuko ubwo Kirasare yasigaranaga ekipe kugeza Gashyantare 2020, ni igihe Kasa Mbongo yari asa nkaho bitakunze, murabyibuka. Urajya kuri ba Gibu Kasa, urumva ujye kuri ekipe Kayiranga Batista Ni yamuciye benshi mu Nepo biganza. nkunganiye. Umugani. Ikinyamakuru igihe cyanditse kivuga ngo mu myaka 5 abatoza 10. 10, tutanagiye muri Ese ni détails zabo. ikibazo cya Rayon Sport? Cyangwa ni ikibazo Ubwo ni ukuvuga ngo cy'abayitoza? buri mwaka n'abatoza babiri dushyira ku mpuzandengo bagomba kujya muri ekipe. Ejo Ibero yavugaga, Feruzi yarahari. Abatoza bose ngo bari bahari. Feruzi yarahari. Ariko ntibakoresheje imyitozo. Ni ukuvuga ngo Ntiyakoresha urumva imyitozo. we impamvu Feruzi ntabwo yagomba gukoresha imyitozo bataranzura ikibazo. Rero tugiye ku cya Lotfi, kirahera he? Kirahera mu mizi. Twari twavuze ku cya Aimable ubundi.